Wongeye kuramuka Bwana Eddy. Muri iki gitondo mumeze mute? Ese amasaha y'isaa mbiri aho ngaho ku butaka bwa Congo murabona ibintu byitwaye bite? Yakomeje muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, imirwano yakomeje hirya no hino rwose, si ibintu byo gutindaho kuko mwagiye munabibona, abantu bapfuye, abandi mu ngabo za Wazalendo barapfa, abandi mu ngabo za FARDC nabo barahunga, MONUSCO nayo isa naho iri kugenda itererana n'ubundi Abanyekongo, nubwo bemeje ko bagomba gufatanya na SADC. Ibyo byose rero ni ibiri kuvugwa n'ubundi muri iki gitondo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Biravugwa ko hari indege n'ubundi ira drone yamaze kuba yahanurwa n'umutwe wa 23. Turagira ngo uyitubwireho byinshi ndetse unatubwire ku muwazalendo w'umukoloneli wamaze kwicwa wiciwe ku rugamba aho ngaho i Masisi. Yaguye mu mirwano yabereye
mu nkengero za Paki muri gurupo ya Kamuronza muri teritwari ya Masisi. Nibyo uyu mu chef yaje kuba adutangariza. Ikindi kandi nuko kugeza kuri ubu yari yatabaye ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo avuye mu misozi ya Uvira, nyuma y'uko imitwe y'inyeshyamba ya Mai Mai ihindutse mu kiswe Wazalendo. Uyu mutwe wa Mai Mai apfuye, uyu mu Mai Mai apfuye mu gihe bivugwa ko Wazalendo batavuga rumwe na MONUSCO ndetse na SADC, dore ko hari n'abandi ba Mai Mai baheruka kugwa mu mutego wa M23 mu gace ka Murambi bivuye kuri MONUSCO, nk'uko Wazalendo ibibashinja. SADC yo ikavuga ko yanze kongera kujya mu mirwano iri kumwe na Wazalendo, nk'uko bivugwa na bamwe muri aba bagabo ba Wazalendo. SADC rero bikaba byamaze kugaragara ko itakiri kujya muri iyi mirwano. Tutegereze turebe ko biri buze kugenda, ariko Colonel Kasongo yamaze kuba yitabye Imana. None kugeza muri aya masaha urugamba murabona bimeze bite? Ese imibare bwatangazwe yabamaze kurugwamo cyangwa n'ubundi biracyari mu rujijo? Yego, nibyo koko bwana munyamakuru, imibare yo ntiratangazwa kuko benshi bari bahugiye ku iza rya Jean-Pierre Bemba ndetse na Christian Chiwewe. Abangaba nibo bari bageze igoma, nibo bari bahugiweho, ntabwo ibikorwa byinshi byari bibiri kuba. Ikindi kandi ikindi navuga nk'ubu cyangwa se kigaragaza ko abantu bo bari gupfa, nuko hari n'abasirikare mu Burundi banze kujya kurwana nayo mu 23. Ibi ngibi rero ni abasirikare babarirwa mu 8 nibo bamaze kwicwa, nk'uko twagiye tubibaza Radio Public African. Twagerageje kubegera ngo badutangarize ibiri kubera muri iki gihugu, n'ubundi twe tutabashije kumenya, kuko bo navuga ngo bafite uburyo bwinshi bwo kubonamo amakuru butandukanye n'ubwacu, ariko baje kuba badutangariza ko abantu bagera mu 8 nibo bamaze kwicwa. Uburundi rero bumaze igihe bwohereza abasirikare muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abo basirikare ni mbonerakure rero baje guha umusaga gufasha ingabo za Kinshasa, za Kongo Kinshasa, zimaze rero imyaka irenga ibiri bihanganye n'umutwe wa M23 mu ntambara ikomeye cyane. Kugeza kuri ubu rero hari bamwe mu basirikare banga kujya kurwana muri iyi ntambara kubera kudasobanukirwa impamvu Burundi bwayinjiyemo, aba usibye guta kuba batabarwa cyangwa se ngo babegere barebe uko bangana, bahita bafungwa ngo bamaze n'igihe bitwa urusorongo, nk'uko RPA ibivuga. Kugeza kuri ubu ngubu rero bakaba bafite ubwoba bitewe n'uko bagenzi babo bagenda babwira n'ubundi muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubwo perezida we akomeza guhatiriza no gusunikira abasirikare kujya muri iki gihugu, General de Brigade de Ponte Habarurema, uyu nguyu ukuriye urwego rw'ubutasi bw'u Burundi, ashinjwa kuba ari we watanze itegeko ryo kwica aba basirikare b'imbonerakure banze kujya ku rugamba. Kugeza kuri ubu rero abasirikare bo bafite ubwoba b'u Burundi kuko bagenzi babo bari kuhatira, ariko nanone ugize ubwoba uri kwanga kujya ku rugamba ari guhita yicwa n'ubundi. None muraza kubona biri buze gutanga ikihe gisubizo mu gihe uri kwanga kujya ku rugamba mu Burundi kandi akicwa? Kandi urabizi ko abasirikare b'u Burundi ntago aribo bakabaye barwaniye intambara ya Kongo, kuko ntago ibibazo bya Kongo bibareba. None bari kwicwa igihugu cya Kongo cyo kigaramiye, mwe murabona biri buze gutanga iki? Cyangwa se murabona mu Burundi abarundi bura ntibari kurengana, cyangwa se abafite abagabo b'abasirikare bari kujya mu Burundi bagapfirayo, ubu ngubu ntago bari mu karengane gakomeye cyane ko nabonye amarira ari menshi? Nibyo koko bwana munyamakuru, akarengane ko gakomeje kuba kuri aba basirikare, kandi ikindi gikomeye cyane ni uko ibyo ngibyo nyine bari gutinya kuko abantu bari kwapfira ari benshi. Ubwo rero ntekereza ko kugeza kuri ubu hakagombye kuba hakora itegeko n'ubundi tegeko rigenga cyangwa se rirengera ikiremwamuntu, ubuzima bw'ikiremwamuntu, kuko niba bikomeje muri ubu buryo ntekereza ko nta
repubulika iharanira demokarasi ya Congo kiba cyangwa se cyafasha buri muntu uwo ari we wese muri repubulika iharanira demokarasi ya Congo n'ubundi nibaza kurwana baraza kurwana bende baraza nko kuzuza umubare kuko ntabwo bari bwongere gupfa gusubira ku rugamba uko babonye niba n'abandi bari mu gihugu muri iki gihugu cy'igihugu cy'u Burundi batinye ubu bishatse kuvuga ngo hano muri repubulika iharanira demokarasi ya Congo imbere ku rugamba ntabwo bongera gusubirayo mu basirikare b'igihugu cy'u Burundi twaganiriye mu minsi ishize n'umwe twahuye namubajije nti se muri kurwana murwanira iki muri kurwana nande ambwira ati twebwe rero twaroherejwe muri repubulika abambere nyine abambere twaroherejwe muri repubulika iharanira demokarasi ya Congo kugira ngo turebe ko twarwanya umutwe wa Leta itabara tuhageze dusanga ni ingabo z'u Burundi ziri kurwana nitwe turi kurwana n'ubundi na M23 aho kuba ingabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Congo zirwana na M23 ibyo rero byaradutunguye cyane bituma dusa naho dukora inama hagati yacu dusanga tutagomba gukomeza kwishinga ibyo abandi bari kugenderamo tugomba gusaba uburenganzira bwacu no kumenyerwa ibyo byakabaye by'ingenzi turi gutekereza kuri icyo nibwo haje cyangwa se twaproposwe ko tugiye kongererwa amafaranga ku mishahara twahabwaga ndetse no muri iyi operasiyo turimo ikaba indi nyungu ibyo ngibyo byatumye twongera gusa naho duhindura ibitekerezo tujya ku rugamba ariko nyuma yaho byaje guhinduka kuko ibyo twemererwaga ab'iwacu batubwiraga ko ntakiri kujya ku makonti yacu ahubwo turi kurwanira ubusa tugerageza kubibaza batubwira ko ari ikibazo cya sisiteme ariko kugeza kuri ubu n'ubundi ntacyo turabona uyu munsi wa none rero ntabwo umusirikare w'igihugu cy'u Burundi ntabwo tugendere ku rugamba rwose ntabwo biri gukora kandi n'abantu bari kuhashirira igihugu cy'u Burundi ikibazo dufite niba nyiracyo nyir'igihugu ari guhunga twese turaza gukora iki ubwo rero n'ibyo bitekerezo biri mu ngabo z'u Burundi kandi n'uwo mwuga uri mu basirikare bari kurwana intambara ya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo zirwanamo n'ingabo za M23 None ubufatanye bwa Monisco izi ngabo n'ubundi zaje ngaho muri Kongo kubungabunga amahoro ubufatanye zigiye guhereza SADC murabona buri buze gutanga iki cyangwa se SADC yo iraza kubyakira iki ko yari yaravuze ko yikwe mu mirwano ariko tukaba twaje kureba ko Wazalendo yabitangaje ivuga ko bari gukorana ngo baje mu ngabo za Wazalendo bambara nk'aba Wazalendo ubundi bakomeza n'ubundi rugamba rwabo kandi tuzi ko bari batangaje ko batasubira mu mirwano n'umutwa M23 ese ibi ngibi niko bimeze ubundi yego kurikije uko bivuze sinavuga ngo niko bimeze kuko kugeza magingo acyo koze mu minsi yashize bo ni ibyo byari bimeze mu byumweru bibiri bitambuta ariko kuva muri iki cyumweru cyose navuga nti ingabo za SADC zo ntabwo zikiri mu mirwano zanze no kurwana ziri kumwe ahubwo na Wazalendo bitewe n'uko bari gushinjanya amakosa bose y'uburyo abasirikare bari kugenda bahabwira banabashinja amakosa menshi cyane na MONUSCO yewe kwivanga na SADC ntekereza ko ntacyo bizamara niba n'ingabo za MONUSCO nazo zidashaka kurwana na SADC na Brito na Wazalendo barifuza ko iyi mitwe y'inyeshyamba yareka kurwana ubu ndega MONUSCO ntaho tuzi ifatanya n'inyeshyamba kandi ibyo ngibyo nibyo badashaka kuko ntabwo bifuza gufatanya n'inyeshyamba byaba ari ukwangiza amategeko ya MONUSCO cyangwa se umuryango w'abibumbye ibyo rero niyo mpamvu biri gutuma badasubira ku rugamba ngo bajye kurwana basabye rwihishwa basabye ingabo za Congo kuba zafata izi nyeshyamba zikazikuramo zikarwana ukwazo bavuga nyine FDLR ndetse na ni imitwe yindi ya Wazalendo n'ibindi n'abandi batandukanye bari kubafasha bavuze ko bo barwanana n'igihugu gusa n'igihugu cyangwa se n'izindi ngabo zibishinzwe ariko pana kurwana bafatanyije n'imitwe y'inyeshyamba none ibi ngibi bikomeje kugenda bivugwa ko
M23 n'ubundi ikomeje kugenda isatira umujyi wa Goma. N'umuturage mu gitondo cya kare nawe twaganiye uri aho ngaho i Goma yambwiye ko ari abasirikare ba M23 ngo bari kwerekeza bari kwegera umujyi wa Goma neza neza cyane ku buryo ngo baburaho gato n'ubundi ngo babatabare. Aya makuru ni wowe twari dusigaje kubaza kugira ngo yatwemereze cyangwa se uyaduhamirize nk'imboni yacu n'ubundi. Kuba umutwe wa 23 ukomeje kugenda ngo wegera umujyi wa Goma neza neza ngo uri hafi kuba watabara abaturage n'umutore twaganiye arabimbwira. Yego koko uko bimeze ni nayo ntego bafite, ariko biracyakomeye cyane kuko kugeza amaginga yayo wabyumvise ko none uyu Jean Pierre Bemba wageze i Goma yavuze ko ingabo za M23 zitazafata umujyi wa Goma. Ibyo ngibyo nibyo yatangaje akigera muri ibyo nibyo yatangaje, ariko nibyo mwe murabona nibyo yatangaje n'undi nk'uri ku ruhande rwa FARDC cyangwa se ku ruhande rwa guverinoma ye, ariko se murabona umutwe wa 23 izo mbaraga utazifite. Ibyo ngibyo biragusaba gutekereza cyane, biragusaba gutekereza cyane. Yego nibyo koko izo mbaraga barazifite kandi biranashoboka ko bahagera, ariko ntagari nona impamvu uga ko atari nona ntago burya gufata umujyi ntago ugomba kuwufata. Yego nibyo mu ntambara cyangwa se mu kurwana kw'abasirikari M23 ubushobozi bwo gufata umujyi wa Goma, ariko mu kijyanye na politiki bagomba gufata umujyi wa Goma banawufatanye batsinze n'ibijyanye na politiki. Uko gufata umujyi wa Goma kugira ngo ugumane ni uko uribuze kuba watsinze na politiki mu by'uwo mujyi, cyangwa se wabashije gufatisha amahanga werekanye uburyo budasanzwe imibereho imeze nabi ku ruhande rw'abaturage n'abo uri gutabara ko babyifuza. Ibyo rero iyo bitabaye biratinda kandi biratinda ariko bikaba. Ubwo rero M23 ubu bafite ubushobozi mu bijyanye na gisirikare, birashoboka ko babasha kwitwara neza bakaba bagera mu mujyi wa Goma bakaba bawufata, ariko nanone sinakwemerera ko aka kanya biri buze guhita biba pe, ntabwo nabiguhamiriza 100%. Ubwo nanone ntekereza ko biragoye pe, biragoye kuba muri aka kanya bahita bafata umujyi wa Goma, ariko ubwo bushobozi bwo barabufite. None abaturage mujya mugerageza kuganira babakubwira iki aho ngaho, wenda niba ugerageza n'ubundi ugatembera ngaho muri uwo mujyi wa Goma ukareba uko byifashe, iyo muganira bakubwira ko icyo bifuza umutwe wa 23 ni iki, ese baba bifuza ko afata uyu mujyi wa Goma cyangwa nabo ntago babyifuza? Ugereranyije abatotezwa bo ntago bavuga, kuko abari mu mujyi wa Goma nagerageje kubaza kugira ngo bambwire ko ubuzima bumeze, barampakaniye barambwira bati rwose turamutse tubivuze ahubwo twamirirwa nabi cyane. Ikindi impamvu ariko ni uko bakiri mu mujyi wa Goma, ariko abagenda basohoka bahunga arakubaza ati mubajije se bimeze bite, arakubaza ati ese hari uwo wabonye ahunga nta kibazo gihari? Ubwo rero ntekereza ko ikibazo kirahari kandi gikomeye, n'abaturage ba bafite ubwoba barifuza ko uyu 23 yafata n'ubundi mu mujyi wa Goma naho hakaboneka amahoro. Ariko iyo uganiriye n'abandi baturage bakoresha izindi zidasanzwe, arakubwira ati utekereza hafi ahita akubwira ati rwose umutwe wa 23 nuza bizaba ari ibibazo bikomeye cyane, tuzahura n'ibibazo. Ariko ubu ngubu abivuga ashingiye ku byo bakoreye bene wabo cyangwa se abo twafata nka bene wabo, abandi baruvuga ururimi rw'Ikinyarwanda baba bavuga bati ese ntibazaza bakihorera. Ibyo ngibyo nibyo biri mu mitwe yabo, ariko bitewe n'uko hatari amahoro hari n'umutekano muke, badashaka ko iyi ntambara irangira, batazi ngo utsinze n'uwe, ariko byibuze intambara ikarangira hadakomeje gukandamizwa abantu bagiye batandukanye, ahubwo intambara igashyirwaho akadomo. Nubwo byanyura mu biganiro, nubwo byanyura mu kurasana, ariko barifuza ko intambara yashyirwaho akadomo. Ndumva bigikomeye aho ngaho mu burasirazuba bwa Kongo, ariko mbere yuko tukurekura n'ubundi washimira abadukurikiye, ndumva n'ubundi amasaha yagiye, ariko twibagiye n'ubundi kukubaza ku byibiri kubera mweso ariko ngo ari kubera imibundano ikomeye cyane, ngo ibiturika biri kumvikana ndetse ngo abantu benshi cyane ngo bari kuhapfira ari benshi. Nibyo koko abantu bo bari kuhapfira ari benshi muri mweso,
nuko ari abaturage bari kwapira aho kugira ngo habe abari mu ngabo za M23 cyangwa ingabo za FARDC kugeza amaginga ya abaturage bagaragara ko bahapiriye ari benshi. Niyo mpamvu hatagize igikorwa muri aka gace ka Mweso, biraza kuba bigenda nabi, biragenda nabi ndetse n'abaturage batangiye guhangayika bo muri aka gace, abenshi baranahunze, abasigaye rero barahangayitse bikomeye cyane. Bwana Edi Nyemera, tugushimire ku bwitange bwawe. Yego, urakoze cyane bwana munyamakuru, kandi namwe mukomeze munsohoreza abari Kigali mu Rwanda, abari Bujumbura, abari mu zindice zitandukanye z'ibihugu bitandukanye. Nanjye ndabasohoreza abari Goma, Razo TV Show, bihuke gukanda subscribe kugira ngo n'ubundi dukomeze tubane, tubagezeho amakuru agiye atandukanye. Ariko n'amakuru ari kugenda gucika muri grupe yacu rwose, ni amakuru menshi cyane, video, amashusho, ni ibijyanye n'amafoto, amakuru menshi. Rero niho ari kunyura, ubwo bagerageze begere binjire muri mu muryango mugari wa Razo TV Show kuri WhatsApp, ubundi bigende neza. Turagushimiye cyane, ugira umunsi mwiza. Yego, namwe mugire umunsi mwiza bwana munyamakuru. Asante sana.